Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe, arabaza ati ni gute abagore baringanyizwa muri Islam? Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Kuringanyiza muri Islam ntago ari ukuringanyiza byo kuringanyiza, ahubwo no kuringanyiza byo kutabera. No kuringanyiza byo kutabera bitandukanye no kuringanyiza byo kunganisha, kuko uwisilamu ntabwo bwategetse bwagennye ko ibintu bingana, ahubwo bwagennye ko ibintu biringanira. Bityo ibiringanira iyo habayeho ubutabera, ibiringanira biraringanira, n'ibiringanyizwa bikaringanyizwa, n'ibikorerwa ubutabera bikabikorerwa ubutabera, kabone n'ubwo hano hajya byinshi aha hakajya bikeya, ariko iyo ibyo byinshi bikwiye henshi aharibyi aho ngaho n'ibice bikaba bikwiyeho, icyo gihe biba byitwa ubutabera. Uwisilamu rero ukuringaniza abagore babiri, ibi ni ikintu iki ni ikintu bwashyizemo imbaraga cyane kurusha ibindi, bwashyizemo imbaraga cyane kubera ko ari ishingiro ry'imiryango n'iyaguka ry'abantu, hamwe n'umwuka mwiza uzakwirakwira mu mbaga. Ibyo byose n'iterambere ryabo rizashingira ku myumvire n'imibanire iri hagati y'abantu. Aha ni na ngombwa ko tubwira ba bagabo bakora igikorwa cyo gushaka abagore barenze umwe, barangiza bagatatira igihango cy'Uwisilamu mu bijyanye no kuri kw'abagore, ko abangaba ari abatukisha Isilamu kandi bakanasebya amabwiriza yayo, kandi bakanangisha abatari abayisilamu n'abafite ubuyisilamu bukeya amategeko y'ubuyisilamu, mu gihe Imana yayaringanyije ikayanoza ikayakundisha kandi ikayagira meza, hanyuma weho ukaza kuba impamvu ushingiye ku marangamutima yawe yo kuyakandagira. Ahangaha nanone nongere mbwire nanone babagabo ko gushaka umugore wa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane ntago ari igihano kubamubanjirije, ntago ari igihano kubamubanjirije, ahubwo ni amarangamutima yawe n'ukuri kw'ibyo wifuza ko byubahiriza bitarimo byubahirizwa cyangwa se bigera ku rugero runaka bitari byabasha kuhagera, bityo ukagenda uhunze uhungana idini yawe ushaka kugira ngo ukomeze urere umutima wawe mu mirongo y'idini, kandi unirinde kandi unaguke ariko bishingiye ku murongo mugari. Naho iyo umuntu abikoze nko guhima umugore wa mbere, babandi bajya inama akamubwira ngo niba atitwara neza mushyireho undi, cyangwa se niba hari ibyo atari kuzuza shyiraho undi azabyuzuza, icyo gihe iyo mpamvu ntabwo ari impamvu y'idini, nta nubwo ari umurongo w'idini. Ni nayo mpamvu akenshi abenshi bitabagwa neza kubera ko babikoze mu murongo mubi. Naho uwabikoze mu murongo mwiza, uyu nguyu abagomba nanone kuringanyiza byabajwe mu kibazo. N'uko kuringaniza kwavuzwe muri Islam ni ukuringaniza hagati y'ibijyanye n'ubuzima bw'ubutunga abantu buri munsi. Aha hashingira ku buturo, icya mbere ni ubuturo, icya kabiri ni ihaho, riba rigomba kuringanira bitewe nk'uko twabivuze, ni ukuringanira by'ubutabera, ntabwo ari ukuringanira byo kungana. Kuko ihaho rihabwa umudamu ufite abana bane, ntabwo ari ryo rihabwa udafite umwana n'umwe. N'ihaho rihabwa ufite impinja eshatu, ntabwo ari irihabwa wa wundi ufite uruhinja rumwe. Bityo baba bagomba kuringanira. No kuringanira bivugwa ahangaha, buri muntu aba agomba guhabwa ibingana n'ibyo wahaye undi umeze nkawe mu kigero no mu cyiciro kimeze nkawe. Hanyuma nanone kandi nyuma y'ihaho hiyongeraho nanone kwambara, baba bagomba kwambikwa bimwe, ntabwo ari bimwe bisa, ariko bagomba kwambikwa kimwe kandi bakambikwa n'ibingana. Uyu ntiyambare umwenda w'ibihumbi ijana ngo uyu nguyu yambare umwenda w'ibihumbi icumi atari we yahisemo. Ariko aramutse urugero buri wese umuhaye ibihumbi ijana ngo ajye guhaha imyenda, uyu akagura uyu ibihumbi mirongo ine, undi akagura ibihumbi mirongo inani, icyo gihe ni amahitamo yabo, ibyo ngibyo ntabwo bikugarukaho kubera ko weho waringanyije igihe wajyaga gukora icyo gikorwa. Hanyuma nanone hakongera kuringanizwa uburyamo. Uburyamo bugomba kuringanizwa. Niba uyu nguyu yafashe ijoro, uyu nguyu yafata irindi. Niba uyu yafashe amajoro abiri, n'uyu yafata abiri. Niba uyu yafashe atatu, n'uyu nguyu afata atatu, bakaringanizwa muri ubwo buryo. Hanyuma nanone mu mibanire ya buri munsi baba bagomba kuringanizwa muri bya bindi bijyanye na bya bindi bititwa inshingano. Aha urugero, niba umugabo yoherereje umwe mu bagore be inyandiko imubaza ibyiza inamwongera urukundo, abasabwa kuyongerera kuyohereza n'undi ukurikiyeho. Ariko aramutse ari inshingano agiye gutanga, nk'urugero agiye kumubwira ati urebe ko abakozi batunganyije ikintu runaka, ntabwo asabwa kubyohereza n'undi udafite abakozi bafite icyo bagomba gutunganya. Ibyo ngibyo si ngombwa kubera ko ibyo ngibyo bibaye inshingano, ntabwo bibaye kubaka urugo no kuzamura urukundo. Ariko iyo
ari ibijyanye no kubaka urugo no kuzamura urukundo bose bagomba guhabwa ibingana kandi bakanaringanyizwa muri uwo muryango. Hanyuma ku kijyanye n'urukundo, ntago urukundo ruringanyizwa kubera ko nta n'umwe muri twebwe ufite mu ntoki urukundo rwe cyangwa se urutegeka ngo avuge ngo urwo ntanze ahangaha, niba ntanze urungana na 20%, n'ahangaha reka mpatange 20%. Urukundo ni Imana irugena mu bituza by'abantu hanyuma ikaruzamura uko ishatse, ikarumanura uko ishatse. Gusa hari impamvu zikunze kugaragara ko ziba impamvu n'intandaro yo kuzamuka k'urukundo no kumanuka kwarwo, usibye ko izo mpamvu atari ihame, kuko hari benshi tuzi babanirwa neza ntibakunde, bakanabagirirwa nabi ariko bagakunda. Bityo ibyo ngibyo bijyanye n'urukundo no kwiyumvamo n'ibijyanye n'itera ry'umutima, ibyo ngibyo ni iby'Imana yihariranye. Ni nayo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavugaga iti: Mana nyagasani, mpoze ubutabera mu byo mfitiye ubushobozi, nyagasani ntuzambaze ibyo ntafitiye ubushobozi. Ibyo yavugaga adafitiye ubushobozi byari umutima, nk'uko bizwi ku buryo budashidikanywaho ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam mu badamu bayo bose yakundaga Aisha cyane kurusha abandi bose. Ibyo ngibyo by'urukundo rero, ibyo ni umwihariko, naho ukuri kundi gufatika ko umuntu afitemo akaboko abagomba kukuringanyiza. Wallahu a'lam.